Kamariza Anti Language Driving School ni ahandi hantu wasanga umwuga nibwo bukire. Waba ushaka kwiga indimi, waba ushaka kwiga gutwara, waba ushaka imyuga, byose urabihasanga: ubukanishi, ubudozi, classic design n'ahandi. Ushaka kwiga Igichinese cyangwa Ikinyarwanda cyangwa Igifaransa, byose urabihasanga. Tubafitiye amashami, kwiga guteka, imyuga yo gusuka, ibintu byose birahari. Ni ahandi hantu muri Kamariza Anti Language and School. Umva, munyarukireho, mugende mukoreho, murebe nimero ziri kuri screen, ubundi mubahamagare. Bafite service zitandukanye zose. Bahamagara ukoresheje iyo nimero, barakwakira neza n'umutima mwiza. OK, murakoze cyane. Reka dutangire umupampi igice cya gatatu. Make sure subscribe kuri Gasoro Comedy. Nta kundi kuntu dutangiye, dutangiranye hari abasore bari barimo bakungota imifuka uko nguko. Barakwereka hari harimo umugabo ufite icyo bita inkoni, reka turore, ariko byasaga nk'aho ari we manager wabo. Nta kundi kuntu, niba wicaye uri kureba iyi filime, kurikirana neza itagucika. Abagabo bakomeza gupakira imifuka bareba ako kanya. Reka tugaruke kuri Mumbabari, ngo ni boss, akaba afite ibiremwanga byarimo bitunganya bimumereye neza. Ewana ku gacongo ku gatise kuri costume. Uyu mugabo urakunda ashaka kuba arinze. Mumwibuke muri Jack Human akubita Van imikino 15 cyarimwe. Reka turebe abari hano bamumereye nabi, ariko gusa barimo baramutunganya amasuku neza. Abaryakariho nabo dore bameze nabi, bari gukora wagira ngo ni abacakara. Reka turebe se biraherera hehe? Uko twatangiye igice cya kabiri, aho byahagarikiye murabizi. Noneho reka dukomereze ku bapampe, noneho turebe noneho uko bishobora kuba bimeze. Niba uri umufana wa Gasoro Comedy ukaba utarakora subscribe, byarukiraho ugakore, ugakande ku nzogera, ubundi ukore share, ubundi kugira ngo ukibona iyi season y'umupape, kugira ngo itazajya igukurikira, itazajya igucika. Okay. Umubosi wari ahangaha byasaga nkaho wagira ngo afite ifaranga, afite ibiremwa. Coga ahagazeyo noneho ishobora kuba imeze neza cyane. Iyo coga, icyo gishobora kuba ihenze kabisa. Afite ibiceri gusa, si n'ibyo ngibyo gusa, ashobora kuba afite n'umubodyguard hari umeze nabi cyane. Intare y'umugeri iyoboye umujyi wa Kigali ikaba ishoboye kuba irenze byatanje. Nuko reka dukomeze turebe. Abakobwa bampaye, ndabona mukora akazi neza. Taragira ngo abakobwa bampaye ati bakora neza. Sibyo rwose, mugomba kubongeza umushahara, murakora neza cyane, muraprotokora buri kimwe cyose. Ati umubosi ntabwo yikora, ati baramuporotokora, ngo ntabwo ngo yikora. Ati nibyo koko gusa, ariko uyu mubosi ntabwo yikora. Urabona rwose, urabona akana bahagaze rwose ni sawa, fresh kabisa. Urabona rwose bimwe biba biri kumwita bimufashe neza. Reka afate mu mayongoyongo y'igikobwa aha ngaha wirebere we, dore nyashi. Cyakoze cyo mumeze neza, mukora akazi nka bicucuma, ukuntu bindebera kandi isoni bireba mwagize irarisha. Nyumvira bosi, ati cyakoze, ati ngo mwagize irarisha, ati mukora akazi mwabicucuma. Sha, yego, muri sha. muri mu bicu mujye mukora akazi, nicyo kintu kirabasaniye. Dore uko bemeze gusa, umva Rwanda ndabona umeze neza cyane. Ubundi iki cyana dore ati wala ati wangarangira n'ikintu, reka beza. Dore bosi nuko koko ni kameze, nta kundi kuntu ipagasi hirya nabyo bimeze nabi, byakubaye bimeze nabi, birimo birarunguruka. Bosi nawe rero aba ameze nabi rero. 110. Agendanaga hasi. Man, uzi kubona bosi adusuzuguza budege nkazirangagiye njye numva agiye kuzongeza. Gahunda mfite nzayikomeza, iyi nzamugambanira, ariko ntabwo na nako ntabwo mbikubwiye. Reka ngo icyo wakinagaze. Ndavuze ngo bosi ndamukunda ku buryo n'umuntu watinyuka kumugambanira yahita mbona. Njye wumvise nabi. Rwose ntare y'umujyi ntabwo aribyo ashatse kuvuga. Hari boro twari turi gupanga yo kuzajya kwiyica, hari ahantu haba hari ibikuko wakinwe, tuvuga ngo tuzakigambanira tugipare tuhite tukita. Ibyo ngibyo ntabwo abivuze mwana. Sawa sha, ukomeze akazi twavuye. Tiye ngo sawa, ngo mukomeze akazi. Ariko abahungu nabo baba bari mu butugambanyi. Twaherutse mu gice cya kabiri bano babiri bari barimo bagambanira bosi. Ese biraza kuza kugenda gute mu gice cya gatatu? Bosi ati nawe atanga, ati rwose atakaza abahungu bari kugakora neza, ariko ni abanebwe. Ako kanya byakuranyeho. Ati muvandi, ati urabona uko ibintu bimeze rero, tugomba kugambanira bosi tugateka imitwe y'uko ko tugiye kunyara, tugahita tumurangiza. Biriya bigabo, ibintu ndi kubona byigira uko nguko ukora ni amahorora. Ndagumya mbaneke rwose, ntabwo mbashyira amakenga. Sawa, reka ngende, musigare mukontorora. We ntara y'umujyi, wowe ndakwizeye, sigara ukontorora abakozi, ndagiye. Rwose ntari ibi, ndagakurikirana kano kazi, ntabwo bahamagararana. Sawa, ntara y'umujyi, sigara ugakontorora. Oya, nako umukobwa umwe naze tugende, twagiye. Ati boss, ati hoya, ntabwo nakijyana njye nyine, ati ngomba kujyana n'icyana kujya kunyara. Dore boss ya, dore boss, adara baryakara hano ukuntu bameze n'abari kubako. Ako kanya aratsikiye, ati numva nshaka kunyara we, nshaka kunyara. Biriya biri mu bikira, ati numva nshaka kunyara we, zaje zaje wato tukajya kunyara koko cyo. Ushaka kunyara? Yegora, uba ushaka kunyara we, waterura ukagenda, reka. Mushaka kunyara? Ubuse ntabwo ubibona? Ibyo ni ibintu umuntu yirirwa akubaza. Bamushaka kunyara, munyare mu kanwa kanjye sha. Oh, ntabwo ari byoroshye gusa, dushaka no gukora ibikomeye kandi nk'amabyanuka we. Uyu yarya nk'imvuba akuniye mu kanwa, ni ukuri bahita huza. Reka tubanze tujye kurya. Sawa, mutware ako gatwaro, muhita mujya kunyara nta wasi. Ariko boss ndamutse mbonye rwose ya ntago yasha yanyica pe. Ya, ariko gusa abahungu bakomeje ari munange, umva bakomeje kunekaneka, ariko gusa byange bikunde bagomba kubikora. Reka turore ati tugomba kugenda twerekera, turerekera, dore ukuntu bagenda, dore byamaperesha, dore ukuntu bigenda we kubira bicucu ubundi. Kora akazi vuba vuba sha. Ariko noneho sha, boss aramutse ambonye noneho yanyica kabisa. Birabicucu mba maye buriya akantu ngo bigiye kunyara buriya boss ni danger. Hari hakurya urabona hari ikiremwa cyiza, dore kagisate ndebe. Intare y'umugina yimeze nabi, nayo ishaka kotutsu we, yikoresha ku cyana. Da da dorera da da dore akazomenga, dore ako da ndekora. Ko ba boss barya neza, mbona afite amashagagara gusa, umuntu yakabaga neza ra. Kandi ndabibwira boss arakurasa. Ko noneho yagiye sha, nanjye reka mbe niruhukira, ntabwo iriya nanjye nabivamo da agiye mu bakobwa nanjye. Intare y'umujyi ikomeza kuzenguruka icyana hano, da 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 dore dore sha, dore sha, da da. Ariko ubundi wowe ubundi iki cyana nacyo gikomeje kwigira ibyo byanga. Intare y'umujyi nayo ikomeje kugorana we. Reka turebe ati se biraherera hehe iyi filimi, iyi movie? Niba yakuryoheye kora subscribe, dukomeze we. Uki ukora iki? Kora akazi vuba nasoni wowe. Hanyuma intare y'umujyi ati boss yadarite mbanyobe, ati nawe nakubaga gusa uho. Reka turebe ibyebe hano bikomeje kugorana hano. Reka turebe hari icyafashe inyosha, reka turebe arashaka kumena umutwe boss. Se biraherera he? Reka turana park nation, nta kundi kuntu tutanye ni uku nguku we. Kora subscribe, ukore comment, ubundi turebe dukurikire iyi movie. Se bizagenda gute amaherezo? Dukomeza no dukomeza n'akandi, turebe ukuntu imeze. Dore ukuntu buri, dore ibyebe bikomeje kugora buri we, barazamuka berekera iy'amashyamba. Reka turebe nta kundi kuntu turi kurugikanuye, do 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 dore kabo turi inyuma aho dore inoshe, dore inoshe. Ariko mana yanjye, reka turebe, dore boss nawe aho ngaho akomeje gukurikira icyana, ariko boss nawe nakomeje kumuteka, ashaka kuba umunyamutwe ahubwo ashaka kunzutsa ahubwo ati uzi Wamubonye? we turye banange wakinwe, tuhita tumurasa, tuhita tumwemeza vuba nta mikino. Ubu rero bazi ngo njye naje kuba umuryango ari wo wawo. Mission badutumye, tugomba kwigira abanetsi ba nyabo, icyo badukoresheje cyose tukacyemera. Gusa ni ukuva hano tumwishe, tumurangije, kugira ngo hatazagira n'umuntu uba waperereza. Gusa iriya nkoko bari kumwe ishobora kuba yahita nawe, tuyikoremo akazi gaswekera kugira abanze dure kuri manuma. Ati nkubwire hariya ngo tugomba kuyikoramo akazi. Dore ibyebe ukuntu bisuhuzanya wowe birerekera. Reka turebe byakomeje kugenda birya inyomeko gake gake, boss bimugenda inyuma gake gake, kuko mission babatumye bagomba kuhava bayirangije. Dore barakurikira, dore kabo mu mashyamba hano paka naje nta kuri kurutange. Reka turebe ukuntu birahera birahera. Reka turebe byagezeho ngo birabiriye kava. Reka turebe ese bitegereje bimwe birareba iki? Reka Karimo ukagiye kunyara. Urarangiye kata zo mu gisirikare ndazakira, ndacyazibuka kwitwaza ibintu bigukenya. Reka, kuba warariterinze ntabwo bivuze ko utigeze uba umusirikare. Ati nyumvira iby'ibanga, avuga ati kuba wararitaye ntabwo aribyo bivuze ko kuba uri umusirikare. Ati boss nawe akomeje kuzamura icyana, akizamura mu mashyamba. Boss turabona ko atari shyashya, nawe yakomeje kuzamura igikobwa cy'igipagasi cye. Reka turebe, aticara hasi, aticara hasi nkwereke ubu turu dukora wowe ubu turi bubiki nyicara. Allo? Yes, ni ukuvuga ati mission twabatumyeho ntabwo murayirangiza. Boss, ubu ngubu ndi kuri terrain kabisa, ndimo ndamureba imbere yanjye. Okay, mission igiye kumara nk'ibyumweru nka bingahe rero? Mujye muyirangize, kuko twaje kuza gusanga uwo mugabo ari ikihe banafata ku ngufu. Boss, mama amahirwe, ndaje, ndi kuri terrain, boss. Sawa, mukore akazi. Sawa. Niwe. Ushaka bitewe na cya kintu intare y'umugisha iradufata, namenya ko ibintu byabaye abonye uburyo akubita. Ubutaha naremeye arankubita, ariko mission ntayisoje. Njye nawe reka nkwereke. Ngo turi babiri, ngo nabo ni babiri. Reka ture ngo ce hirya nanjye ce hino, ngo ibyebe birigabagabanya kibika telefone. Reka turebe barazenguruka, reka turebe ukuntu bigiye kugenda. Okay, reka turebe mashyambani. Ati bose ati niwatanga ati cyane, ati ni danger wala, ati ye dore itako, dore itako wala, ati ye baba we, byatuma bijyana adara, ati bose ati azamucanga ayishyira ku mukobwa. Umva, reka turese biraherera. Umupape kunde bikomeje kuryoha ahangaha. Bose akomeza kubwira igikobwa ati wanapfukama nkakwereka utuntu nikorera wowe. Haguruka we nkwereka utuntu wowe. Imeze bite mpamira we, nyobera wowe, injagara nyabuza gogoti ati baba wate kora kwitako ya papu, ati boss, ati boss, ati dopa ati kuva nava muri Amerika, ati mpobera we, dore nyashi, ati byebe nabyo bikomeza kuzenguruka umubose. Reka turebe se biraherera he. Turi ngubyo, turi ku rubyatanye byaramwatatse. Reka turebe, turebe ukuntu byafashe boss. Reka turebe aka kanya boss bamuvishije amaraso. Reka turebe, baramuniga boss, baramurangije. Reka turebe isi bino bintu birahirira hiye, kundi umupapa ikomeje kugorana. Icyebe gikomeza gukora kireba ko umuntu akiri muzima cyangwa umukobwa niba bakomeje kumunika. Reka turebe, yarabishikuje umukobwa, barirukatse, ikibe biramugurukana, ati bishobora kuba bigiye kubira buti boss nta yo mu giko ibyebe, umukobwa nta mukabw'intare yo mu giko, boss bamurangije. Se biragenda gute? Reka turebe, dore amaraso yari amaraso cyane. Dore kuru byaje bisubirana, amati ni wowe biteye byose, ati guta gucitse gute ubu bitu ba nyirabu. Nibabwira intare y'umujyi biragenda gute? Tugomba gushaka icyo dukora, ati boss yarangiwe, ati nani nako kagisiganye. Reka turebe, ati boss aratwica, ati birarangiye, ati noneho intare y'umujyi, ati turayikizwa n'iki man? Turatumbangamiye man, wa mukobwa gucitse gute? Kuki utamurangije? Bikomeje kugwa, ati birarangiye, birarangiye isi. Noneho umupape mbanza ari bwigiye kuryoha, ati iyo abagoye, ati biragoranye we. Yo boss birarangiye, mbanza tutazongera kumubona mu bandi bapapi. Se biragenda gute? Boss ko bamurangije, se biraherera hehe? Reka turebe ibyiye byari bisize bimurangije, bimukoze ibya furambi. Reka turebe, gusa biramanuka ariko biri kwijijisha. Dore ngo ibyo bigarutse ku ishansiye bimeze ngo byikekakeka bifite icyaha. Intare y'umujyi nayo birabibonye, biba dore amaraso byasaga nkaho birekereje ko wagira ngo hari ikindi kintu bivuye gukora, ariko gusa nyine bifite ibyikekwa. Ariko intare y'umujyi nayo ikomeza gucekinga ireba. Kumara ufite amaraso vipi zawe sha? Bavuye hafi tubwiye ko tugiye kubaga agakoko twakabaze turanagatura. Intare y'umujyi nawe rwose uribaraguza. Ubu se twahereye ryari tuvuga ko inkoko dushobora kuba twayibaga? Erega duhembwa neza, tugomba kurya inkoko reka. Ubu ngubu musubire mu kazi vuba vuba, ibyo tubireke, musubire mu kazi. Mwishe boss, baramwishe boss, baramwishe, wabimenye boss, baramwishe hariya niho bamwishe boss, baramwishe, banga kujya kureba. Bavuze ngo iki? Mwishe boss. Mpande. Mwebwe. Reka, reka, reka ahubwo. Ye, boss ntabwo yapfuye, boss afite kumambara dore bariya hejuru utubona amarembo Aya maraso y'ijuru se yatangiye kwifungura. Byagenze bite se? Funguye wa wundi ugomba kuzonga isi yaje kiva hejuru kigiye kwimukira giturutse hariya dore. Mwebwe mwabibonye yo. Basi wabibonye. Ariko mwitekerejeho nk'abantu b'abagabo. Ubundi muriruka abantu b'abagabo, umwe, babiri, batatu n'umugore wa kane ku kantu kamwe. Umugore ni budege na budege yakare. Reka nzi n'atatu. Uze tucyata, banzayo, banzayo. Gitere, gitere. Wenda gukubita, ndagukubita ibintu kiri kwigira cyiza. Yatatswe. Iki ni ikintu kitazwi. Reka njye kubaza abakurambere, babaza ibyo ari byo, uno muti tuzawukemura.